Basore, mwazanye document? Yego, turazifite hano. Anyuzamo amaso. You can go. Ati mwakwigendera. Umugore Sit down. ati buretse we kugenda, waba wicaye aho ngaho, yicara aho ngaho tuganireho gatoya. Umusore aricara. How are you? Ati amakuru yawe? Umusore ati amakuru ni meza. I missed you. Ati naragukumbuye cyane. Umusore ati nanjye naragukumbuye cyane, mabuja. Stop calling me. Umugore ati oya, winyita mabuja. Ati kuki unyita mabuja? Call me Pet. Iyo unyita utuzina twiza nka baby, chouchou, chéri n'utundi. Umusore ati nta kibazo rwose. Baby, bimeze bite? Umugore ati bimeze neza, naragukumbuye cyane. Umusore nawe ati nanjye naragukumbuye. Ati uzi n'ikindi? Ati se kuki tutava mu biro byawe tukaba twakugira nk'ahantu runaka? Umusore ati nk'ahantu nyine hihariye atari muri business yawe. Umugore ati nta kibazo. Umusore ati ye numva twajya nk'ahantu nko muri hoteli, ahantu hisanzuye, tukaba twaganira. Umugore hoteli? Yego. I have a house. Why are we Umugore oya, ntabwo twajya muri hoteli kandi mfite mu rugo. Ubyumva gute turamutse tugiye mu rugo kandi mfite urugo runini cyane? Umusore ati niba ariko ubitekereje, nta kibazo, twajyayo. Umusore abitekerezaho. Turabyumva gute turamutse tugiye mu rugo? Umusore ati nta kibazo, nese twagenda aka kanya? Ati cyane rwose, twagenda njyewe naka n'ibiro. Umugore nuko umugore yemeye kuva mu kazi ke, ajyana umusore mu rugo. Bagezeyo, umusore asanga inzu ni nziza cyane, nini. Umugore ati ngwaye ikaze. Umusore ati ufite inzu nziza, ufite urugo rwiza cyane, urakoze cyane. Okay. Ah, umugore ati none se turakwakiriza iki? Drink, right? Umusore cyo kunywa. Ati icyo unsabe, icyo ushaka cyose, icyo wifuza hano kirahari rwose. Ah, umusore bakira hari uwinjiye, umukundwa uraje, umwana w'umukobwa aburana n'umugore, aricara. Ati kuki uje utampamagaye? Kuki utambwiye ko ugiye kuza? Oh, I'm sorry, baby. Ni umwana wari uje mu rugo ariko atabimenyesheje umubyeyi we, gusa hari urukumbuzi rwinshi hagati yabo muri bo. Oh, Umukobwa niko ari kwitegereza umusore, baby. umusore akitegereza umukobwa. Colleague at work. Ati mwana wanjye, uyu nguyu rero ni umukozi dukorana mu kazi. Ati rero umusore nawe, uyu nguyu ni umukobwa wanjye. Umusore yabonye umugore afite umukobwa mukuru bari mu kigero kimwe. Umukobwa gusa araje mu rugo atabwiye umubyeyi we ko ari butahe. Umusore akubise ijisho umukobwa, yumva atakayemo. Umugore arabibona. Umusore ati umusore we, ati kuki uri kureba umukobwa wanjye gutyo? Umusore ati nta kibazo, ni uko ntunguwe no kubona umukobwa wawe. Ah, okay. Ati rero umukobwa wanjye mfite. Umusore ati iyo wajyaga umbwira amazina y'umukobwa wawe cyangwa se umwumviye, numvaga ko wakira umwana mutoya, kumbe ni inkumi ingana gutya. Ya, niko bimeze. Ati gusa ntugire ikibazo. Ati ese ariko, ati yaryo nifuza kuba namenya, ati kuryama ndetse n'ibindi ni hano? Ati ni hano. Ati amafaranga n'ibindi byose rwose ntugire ikibazo, byose biraboneka, icyo wifuza cyose wowe nzakiguha, tuza. Gusa umusore mu mutwe we wabonaga ko yikundiye umwana w'umukobwa yarabonye muri uru rugo. Gusa umusore akaba ateretana na mama w'uyu mwana w'umukobwa n'urukundo. Ugaruke hakuno, arakwereka umusore uwo ninde, aho yakomanze. Ngwino hano nkubwire. Amagambo. Why you dey do like this? Ati bro, ndakwinginze, kuki witwara gutya? Past 2 weeks. Ati nakugurije amafaranga mu byumweru 2 bishize, ariko kunyishyura byarakunaniye. Your number, you no dey pick. Umusore ati naraguhamagaye kuri telefone ariko nayo ntayifata. Undi akisobanura ati nyumva neza, ati man, kubona amafaranga muri iyi minsi uzi ko bigoye, kuba nyine utuntu twa hato na hato. Barakwereka umusore yaraje kwishyuza akiri aho ngaho. Barakwereka wa mwana w'umukobwa yarahageze. Uyu mwana w'umukobwa, nkwibutse ko akundana n'uyu musore, nyina w'uyu mukobwa akundana n'uyu musore. Umusore aramubonye, umwana w'umukobwa yaje kugura ikiyobyabwenge. Jeanne, umukobwa ahita acaho. Umusore ati uriya mukobwa ndamuzi. Barakwereka umukobwa anywa ibiyobyabwenge, we n'umusore. Are you surprised? Ati biragutunguye? Yeah, I'm kind of shocked. Ati cyane rwose, ntunguwe kubona umwana nkawe unywa ibiyobyabwenge. I lost my dad. Ati maze igihe kirekire cyane mbikoresha kuva nabura papa, cyangwa se kuva data yakwitaba Imana. The only daughter, what do you expect? Ati ni njye mukobwa wenyine papa yabyaye, rero kuva papa yagenda This right kwiyakira here is byaranze. what gives me joy. Ati tukiri hano, ati Now, ati we ntubyiteho, we ntabwo unywa itabi. Ati oya, kubera iki? I can't be Umusore ati njye ntabwo nywa itabi, ubuzima mbarimo buranshimishije. Kiragushimishije. Gusa ndabyumva uburyo kubura papa wawe agahinda byagiye bigutera, kunywa itabi ndumva nta kibazo, birumvikana. So, do you intend to Umusore ati: "None se wagira byinshi umbwira nkagira ibyo nkumenyaho?" Nifuza kuba namenya byinshi kuri wowe, cyane cyane nyine wowe n'ubuzima bwawe n'ibindi. Umusore ati: "Nanjye uko ndeba ukuri nabuze mama umbyara kera, gusa njye ntabwo nahisemo kuba nanywa itabi." Tell her, please. Okay, umukobwa ati: "Bibaho nyine, ntabwo abantu bakira ikintu kimwe, gusa ndifuza kumenya nk'amabanga yawe n'ibindi byinshi." Umusore: "Amabanga cyane rwose, nk'amabanga, ibanga wambwira rya ni nk'iriya nese irya kabiri ryo urarizi?" Barakwereka umukobwa atangiye gutinyuka umusore, ati: "Nk'urukundo, gusezeranya umuntu urukundo ndetse n'ibindi, ibyo ni ibiki?" Umukobwa ati: "Ceceka." Barakwereka mu kanya nk'ako guhumbya. This. Umukobwa n'umuhungu bageze mu gitanda. Mwibutse ko uyu mwana w'umuhungu akundana na nyina w'uyu mukobwa, kandi nyina w'uyu mukobwa yabwiye umusore ko ntacyo atazamuha namwitwaraho neza. Barakwereka urukundo hagati y'aba bombi rwagiye rufata indi ntera. Umukobwa yakomeje kugenda asura uyu mwana w'umuhungu inshuro nyinshi, igihe kirekire cyane bagiye baryamana, kandi uyu mwana w'umukobwa nyina umwibyarira akaba akundana n'uyu mwana w'umuhungu. Icyo bita kutanyurwa no kudashima, umuntu agukuye mu buzima bubi. Yari abonye umugore mwiza, umugore ufite amafaranga, ariko dore umusore aryamanye n'umukobwa we. Tugaruke hakuno. Ati: "Muragarutse?" "Turagarutse, mabuja." Ati: "Kandebe fayiro zanyu." Nanone aramuhereza umugore ngo aranyuzamo amaso. Ati: "Uretse Abaye, uretse kugenda, ihangane, tegeza gato." Abaye n'uyu musore ati: "Byagenze bite?" Ati: "Tumaze igihe tutabonana, nta nubwo ukimvugisha. Umeze neza?" Yameze neza, umunsi ku munsi mba ndi gukora, nanjye akazi kambanye kenshi. Nzi ko utamvugisha no kuri telefone habe na hehe. Ah, umusore ati: "Ah, mu by'ukuri," ati: "Nta kibazo." Umugore ati: "Uba wicaye tube turi kumwe rero." Umusore ntabwo akikuza umugore. Umusore ati: "Hari umuntu ntegereje hanze, niyo mpamvu nshaka kujya kumureba." Ati: "Okay." Umugore ni ukuvuga ngo umusore akoresha ibintu byose bishobora kuba yakwihunza uyu mugore, kubera ko umusore amaze kuba yatakara mu rukundo n'umukobwa w'uyu mugore. Muri make, ese umugore ati: "Nta kibazo cy'amafaranga ufite?" Ati: "Ntacyo." Ati: "Nta, mabuja, nta kibazo mfite." Mwibutse ko uyu mugore abujije umusore kumwita mabuja. Ati: "Nta kibazo mfite." Ese uri mu rukundo? "Yego." Atari umuntu antwaye umutima. Umusore amubwije ukuri, atari umuntu antwaye umutima muri iyi minsi ndi kwiyumvamo. Turi sérieux cyane rwose. Ati: "Kandi uwo muntu wantwaye umutima sinarekera kumukunda bitewe n'uko ndamukunda cyane." Abaye, uretse gato. Umusore bisa nkaho yari akatiye umugore, amubwije ukuri, amubwira ko afite umuntu yikundira. Umukobwa, umugore ari uwo yahamagaye kuri telefone. Abayo arasohotse kano kanya, mukurikire umenye aho yerekeje. Niyo magambo umugore yavuze. Nshaka kumenya byinshi, aho aba agiye ndetse n'aho aba ahugiye umunsi ku wundi, kandi ayo makuru uze kuyampa. Umugore yibajije igitumye umusore nk'uyu nguyu w'umukene uri kudepoza akazi muri kampani nk'izi ngizi amwihunza, ni mpamvu ki ituma atamwitaho? Barakwereka umusore kumbe yatakiye mu rukundo n'umukobwa w'uyu mugore. Umugore ntabyo azi, gusa umugore amaze gushyiraho maneko. Tugaruke hakuno. Umusore yiguriye mu rukundo, ati: "Chérie, chouchou, twigendere." Aho baba bagiye, mwana w'umukobwa, ni ukuvuga ngo umwana ateye indobo nyina we. Barakwereka maneko umugore yohereje, ugomba gukaba ukamenya amakuru yose byose. Barakwereka umugore nawe yari yakunze umusore, yari umusore w'umukene. Umugore yikunda, ashaka kumuha akazi keza ndetse akaba yamugira byiza. Video amaze kumugeraho, umugore mu kuyibona video kuri WhatsApp, aramaze kuyibona ko umukobwa we n'umusore bibereye mu rukundo. Mwibutse ko uyu musore aburiye umukobwa bwa mbere yamubonye mu rugo rw'uyu mugore, ngo: "Umukobwa wanjye." Umugore ntabwo abyumvisha. Arakora iki? Umwana yabyaye niwe umutwaye umugabo, cyangwa se niwe umutwariye umukunzi. Umugore arakora iki sasa? Dusubire inyuma gato. Barakwereka uyu musore wundi uza gusaba akazi, cyangwa se uyu Abayo bigitangira. Yaraje asanga ari kuri telefone bwa mbere amwiyumvamo. Umugore ari kubyibuka, akibuka umunsi ari mu rugo akajya abona umukobwa ahora kuri telefone idashira. Wumva umusore n'umukobwa we nta wundi baba bavugana, ni umusore. Umugore kandi arongera aribuka umunsi umwe ubwo umusore Welcome, ma. bambwiraga ati: "Mabuja, uri hano?" Ati: "Kubera iki uba waje iwanjye utamenyesheje?" Amagambo y'umusore. Ati: "Kubera iki se ugira nkaho kuza iwawe nk'utungo hari icyo bitwaye?" Ati: "Wimbwira gutyo." Sorry, ma. Did I do anything wrong? Ati: "Hari igihe hari icyo bitwaye se?" Ati: "Ntabwo kuza iwawe ntakumenyesheje hari icyo bitwaye." Ati: "Nakohereje amafaranga, yakohereje amafaranga menshi." Ati: "None ntabwo wambisa njye n'umukobwa wanjye?" So you found out. Ati: "Warabimenye?" Ati: "Yego rwose, namenye ibyo mukora." Umugore yaje kubwira umusore ko amaze kubavumbura. Sincere with you. Reka nkubere inyangamugayo, nkubwize ukuri. I'm in love with your Mu by'ukuri njye nkunda umukobwa wawe, umukobwa wawe kandi arankunda. Our love is not for sale. Turakundana cyane rwose, kandi urukundo rwacu ntabwo ari ikiguzi. Amount of money to Mukunda urukundo rudansaba amafaranga. Really loves me. Anyiyumvamo, nanjye mwiyumvamo. Send you. Muri make yari ashatse kubwira uyu mugore ko kuba amukunda kuko uyu mugore abimwishyurira, cyangwa se nta rukundo ruri hagati yabo, ari uko uyu mugore akoresha amafaranga. I'm sorry, I can't do this. Umva, umugore nawe yari yarakunze. I really love your daughter. None se kuki wanshimbuje umukobwa wanjye? I'm sorry. Umusore ati: "Umbabarire, mubabarire." So you Cyane. can't take my money, right? Ntabwo byumvikana neza. None se amafaranga nyiraguhaye? You, I was taking money. Amafaranga wampaye. I'm genuinely happy with her. Mu by'ukuri njye nahisemo kuba inyangamugayo, hitamo gukunda umukobwa wanjye. Umusore ati: "None se amafaranga wampaye warayangurizaga cyangwa abayo? Subiza amafaranga naguhaye." Umusore ati: "Nta kibazo mabuja, nayo nazashaka nkayaguha." Oya, byihore, nta kibazo, nta kibazo. Yagumanye. Umusore nuko yariye amafaranga y'umugore n'urukundo rw'umugore ararwangiza. Tugaruke hakuno, telefone irasona. Umva amagambo: "Yego mabuja." Yes, ma. I've been expecting your call. Ah, byose byagenze nk'uko nabitekerezaga. Okay, I should do the work, right? Ndetse akazi niteguye kuba nagakora. Right away, ma. Igihe cyose. Yes, ma. Ngende tayari mabuja. Uwahamagawe hakuno ufite imbunda, niba ari umwicanyi ugiye kujya kwica wa musore ntabwo tubizi. Ntabwo ari imbunda, nta gashoka, byose arabifite. Akwereka umusore avuye muri dushe iwe muri salon, sanze hari umutegereje ufite igikoresho. Hello. Yewe. Please, who are you? Urinde? Your life has been paid for. Umugabo ati: "Ubuzima bugira uko butangira, ndetse bugira n'ikiguzi cyo kwishyurirwa." Offend anybody. Ati: "Ugerageje guhangana n'umuntu ndetse ntumwishyure, But you dey follow person daughter. hari ibyo uhura nabyo." Inde? Uwo watwariye umukobwa. My boss sent you. Ati: "Ni boss ukohereje." How do you want to die? Ati: "Ubimenye ute This hari unyohereje?" or this? Sir, I don't want to die, sir. Ati: "Uretse gato, sinshaka gupfa." I can't. Ati: "Rwose n'amafaranga ibyo byose ndaza kubyishyura kandi mu gihe gito cyane." Nta mwanya uhari ko umusore yarotaga, agiye kurota nabi. Bita kurota nabi, zari inzozi we. Mara umuvuyemo, yahawe urukundo rw'ikiguzi. Ni ukuvuga ngo umugore yaramukunze, ntiyamukunda, akunda umukobwa we. None umugore arimo gushaka kumwica. Arabigenza ate? Ese arasubiza amafaranga yose kuva ku kantu kose umugore yamuguriye kuva ku munsi wa mbere katwaye ifaranga, ji n'amazi byose arabisubiza, cyangwa? Twumva amagambo. Ni umusore: "Allo?" Janelle, Ni Jenny. please, can you please come Ati: out? "Jenny, Something urgent. wakwihuta tukabonana ko byihutirwa cyane, nifuza kuvugana nawe." Umusore ahamagara umukobwa amubwira ko yifuza ko baganira. It's so urgent. Umusore abwiye umukobwa byose uko byagenze, gusa umukobwa ati: "Ese umeze neza?" To be honest, I'm not. "Nkubwije ukuri, ntabwo umeze neza." Ni amagambo y'umusore. Ni ikibazo ki? Janelle, Umusore ati: before I say anything, "Mbere y'uko njye nawe tumenyana, I love you. nabanje kuba nakundana na mama wawe." So, Amagambo y'umusore. You're scaring me. now, Se umukobwa ati: "Ese uri kuntera ubwoba?" Umusore ati: "Oya, ibintu bya ni ukuri, Trust me. byatangiranye na mama wawe, ntibigutere ndetse n'urujijo." Amagambo y'umusore. Before I met you, "Ngiye mbere nawe, mbere y'uko duhura rwose, was nabanje kugirana umubano wihariye na mama wawe, nyoko ukubyara, ngo twabanje kugirana umubano." Turabwije ukuri umukobwa, and ubwira uko byagenze. Ko byatangiye. To be honest, she was paying me. Gusa nkubwije ukuri, mama wawe yarabinyishyuriraga kugira ngo njyewe nawe tugirane umubano. But after I met you, Gusa yuko rero njye nkwiboneye, nahisemo kubireka nikundira wowe, kuko nizeraga wowe kandi urukundo rwanjye nawe nabonaga ntaruhagarika. doing mother and daughter. Nibwo umubano wanjye na mama wawe waje kuba wahagarara. Kuva icyo gihe Your kugeza mother n'ubu, njye na mama wawe ntabwo tukivugana ukundi. After she found out I'm dating, Gusa mama wawe yaje kumenya ko njye nawe dukundana, threatening my life. none ubu ngubu ari gushaka kuba yatwara ubuzima bwanjye. As I'm talking to you, my Ubuzima bwanjye ubu ngubu bumeze nabi, buri mu kaga, muri make buri mu I'm not going kangaratete. to be judgmental about this. Ntabwo nakujudginga, ni amagambo y'umukobwa. Kuba warajyanye umubano na mama wawe cyangwa se nanjye, Like you said, it was just for the money. nyine njye ntacyo nabikora kuko njye nta n'amafaranga mfite yo kuguha. Gusa nanjye menye ko umukunda. Umukobwa yemeye kujya ku ruhande rw'umusore, avuga ko azamuba hafi. Si umukobwa arahangana na nyina Listen to me. ubwo umusore gusa umva umusore amagambo avuga, nyumva neza, ntabwo ari umutera ubwoba. Umukobwa ati: "Nanjye ndagusezeranyije ko uraza kumera neza, ndakora buri kimwe cyose, humura. Nashaka kukwica ndaba mpari, ntabwo bishoboka." Ni isezerano umukobwa yahaye umusore. You know your mom. Umusore ntabwo abyumva neza. Yeah. I don't think you really know your mom. Umusore ntabwo yumva neza. Gusa umugore nawe yamuhagurukiye. Se biragenda bite? Atsinda nde? Umukobwa ati: "Ndaza kuvugana na mama wanjye, mubwire ibyo yakoze ko atari byo, yisubireho. Uravugisha ukuri?" Umusore ati: "Ndavugisha ukuri." N'umukobwa ati: "Ni ukuri." Ati: "Ngenda gusezeranya rwose ko ibi ngibi turaza kubihagarika." I met you, we stop. Umusore yemejwe n'amagambo y'umukobwa, ibyo ko byibuze yagarura icyizere ndetse yongere yishime mu buzima, yumve ko umukobwa ari mu ruhande rwe, ko agomba kumurwanirira. To be honest, Ko ati: "Mwenyura." Ari kumwenyura. Umukobwa ari gusaba umusore kumwenyura kugira ngo ubuzima bube bwakomeza. Mwenyu karagarutse. Bakiri aho ngaho kanya, hari uwabafashe. Umugore yarinjiye abagwaho. Bayo, Bayo rero ni umusore. Ati: "Narakuburiye, warned you severally. nakuburiye kenshi nkubwira ko undekera umukobwa, mureka." Umukobwa agiye kubaceceka. "Mama, ndeba." Umusore ati: "Narakwishyuye, nkwishyura n'amafaranga menshi, wanze kuyagarura. None n'uyu munsi uracyakomeje kunyangiriza urukundo, ugeze no ku mukobwa wanjye. Birangirira ahangaha. You warning. Nakuburiye kenshi, ntacyo ntakoze." Ni amagambo y'umugore. Okay? Black yahamagaye witwa Black. Black ninde? Hari uwinjiye n'imbunda ararasa, n'imbunda ararasa. Yarashe nde? Mu kurasa, uwarashe yarashe umukobwa witwa Black. Yarashe umukobwa w'umugore. Muri make umugore arihekuye. Umugore araje yazanye umwicanyi, azi ko umwicanyi ararasa umusore, umwicanyi arasa umukobwa. Muri make umugore yarihekuye. Ese bibaye kubw'impanuka cyangwa umugore niwe ubikoze abishaka kugira ngo asigarane umusore, agumane urukundo rwe? Cyangwa se umugore niwe wishe umukobwa kugira ngo uyu musore amugumane? Muri make umugore arihekuye.